bizwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro sobanukirwa kuri Radio Isango Star 91.5 no kuri Y3 akadomo Isango Star akadomo rwa Airtel kuko Rwanda rukwiye ibyiza. Kuvisi yabaho irazenguruka irizenguruka kandi kagenda mu cyerekezo kinyuranye n'icyerekezo cy'inshinge z'isaha. Niyo mpamvu izuba rirasira mu burasirazuba. Ni igikorwa karemano. Hashize imyaka igera kuri miliyari enye n'igice ikirere cyacu kibayeho cyuzuyemo ibicu, imyuka n'umukungugu. Kuva isanzure ryabaho imibumbe yose yo mu kirere irizenguruka. Uyu munsi imibumbe yose iri mu isanzure isa n'igenda ku muvuduko umwe, ku murongo ugabanyamisi kabiri cyangwa se Equateur, isizenguruka ibirometero 1600 buri saha. Uyu muvuduko w'isi urimo kugenda ugabanukaho amasegonda abiri buri myaka 100,000. Birumvikana iri ni igabanuka ry'umuvuduko riri ku gipimo cyo hasi cyane ku buryo utakwizera ko isi izagera igahagarika kwizenguruka mu myaka ya vuba. Niba mu myaka 100,000 umuvuduko w'isi ugabanukaho amasegonda abiri, ubwo mu myaka 100,000 isi bigenze ibirometero 680,840,000. Mu bigaragara isi izahagarara mu myaka itabarika ya kera cyane utapfa gutekereza. Gusa ugerageje kwihutisha igihe, wenda umuvuduko w'isi ukajya ugabanukaho isaha imwe buri mwaka, isi ntabwo yazatinda guhagarara. Murakaza neza mu isi nshya. Isi uyu mubumbe wahagaritse kwizenguruka. Aha amajoro amara amezi 6, amanywa nayo akamara amezi 6. Isi iri ku zuba rikaze ritwika. Dore isi aho imijyi yaba yaribiye munsi y'inyanja, iyindi ikaba iri mu butayu bitewe n'ibura ry'umwuka wo guhumeka. Isi ifite ahazaza hatizewe. Murakaza neza muri iki kiganiro. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndi kumwe na Airtel. Airtel kuko Rwanda rukwiye ibyiza. Negura iki kiganiro nifashishije igitabo Système Universel cyanditswe na Pierre Hyacinthe Azayis ndetse na film documentaire yitwa Si la Terre cessait de tourner. Iyi ngingo kimwe n'indi wumva twaganiraho wayinyandikira kuri page ya Facebook Isango Sobanukirwa. Ikaze muri iki kiganiro. Isi izenguruka iva mu burasirazuba ijya mu burengerazuba. Umuvuduko igenderaho buri segonda usa n'udahinduka, kuko uku kugabanukaho amasegonda abiri mu myaka 100,000 ni igipimo kiri hasi cyane ku buryo no kubimenya bigoranye. Biramutse bibayeho isi ikajya ku muvuduko uzatuma ihagarika kwikaraga mu myaka 5, isi yatangira kujya igenda ku muvuduko wo munsi y'ikirometero kimwe ku isaha, mu gihe uyu munsi igenda ibirometero 1600 buri saha. Iki gihe ku bibuga by'indege niho hantu hatangira kugaragaza ingaruka zo kugabanuka k'umuvuduko w'isi bwa mbere. Miami Tower, American 553 just turned on final. Indege nyinshi z'ubucuruzi zigenda hifashishijwe kuma bita GPS kagaragaza amerekezo kakerekana agace iyo ndege iherereyemo hifashishijwe za sinyare cyangwa se ibimenyetso bituruka ku byogajuru. Imwe mu nkingi za mwamba mu kugaragaza iyo merekezo hakoreshejwe GPS ni igihe. Amasaha y'ibyogajuru akorana bya hafi kandi mu buryo buhoraho n'isi. Amasaha yagiye ashyirwaho hagendewe ku masaha y'ibyogajuru cyangwa se ama horloge atomique. Kuri iyi nshuro kugabanyuka k'umuvuduko w'isi ntibyakura ku gihe ayo masaha. Gusa ibyuma biri ku isi bikorana n'ibyogajuru ntabwo byaba bikiraho ibyogajuru byateganyaga kubibona. Imikorere ya za GPS ntabwo ipfa guhita imenyera ubwo bwoko bw'impinduka zituruka ku ngendo z'isi. Ukugabanya umuvuduko ku isi kwateza ibibazo mu bikorwa bisanzwe bikorana n'ibyogajuru mu isi. Ingaruka nazo zaba ziremereye. Za mudasobwa zatangira kwibeshya, zatangira kugusha indege kure y'ibibuga byazo. Tower, American 721, aborting approach. Mu ndege abapilote batangira kubona ko imikorere y'amaradiyo yabo yajemo impinduka.
sibi gusa buri munsi dushira kugiha amasaha yacu dushingiye kugiye fatizo tuzu ko saa sita haba hasa ndetse nuko saa moya z'ijoro haba hasa ku buryo rimwe na rimwe wanarebesha ijisho ukagereranya isaha iki gihe amasaha yatangira kujya yiyongera umunota umwe watangira kujya umara iminota itanu gusa byakanga benshi kubona saa tatu za mu gitondo bikiri nijoro no kubona izuba rica ibintu saa sita z'ijoro kuva mu cyumweru cya mbere isi itangiye kugenda buhoro ibibazo byatangira kwisukiranya muri buri mujyi w'isi buri munsi wajya uba muremure kurusha uwo wubanjirije uko iminsi ishira amasegonda n'iminota byagenda bihinduka amasaha n'iminsi haba hari impinduka zikomeye mu kubara iminsi ifite amasaha 24 kandi mu by'ukuri isigaye igira amasaha arenze 24 isi yabirushaho kuzenguruka buhoro buhoro ikibazo cya mbere yateza ni iki gihe ariko nyuma y'ibyumweru bibiri ikindi kibazo kiremereye cyavuka inyanja iyi si ni umubumbe ariko usa n'ubwase mu mpande ni nk'igi ariko rifite icyo wagereranya n'amabondo mu mpande nyine ukwikaraga kwayo ni kimwe mu bituma amazi mu nyanja aguma atuje akaguma mu mwanya wayo bitewe n'uko ubushobozi bw'izi ngufu zo kwikaraga zaba zagabanutse amazi yo mu nyanja yatangira kunyeganyega amazi y'inyanja yatangira kugenda ava mu gice cya Equateur agana ku mapole cyangwa se mu mpera z'isi amametero kube y'amazi arenga miliyoni yatangira kuva aho ari uduce tw'amajyaruguru nka Arctique Canadien nitwe twabanza kugaragaramo ikibazo hari uduce nka Arctique twatangira kugerwaho n'amazi nk'aho inyanja ya Atlantique yuzuye uko kuzamuka kw'amazi y'inyanja kwazana impinduka mu mwuka duhumeka ikirere giherereye impande n'impande z'umubumbe dutuye birumvikana uko kigenda n'uburyo kinyeganyega ni kunjyana n'umuvuduko nk'uw'isi yacu ubu noneho kuko umuvuduko w'isi waba wagabanutse ikirere cyangwa se atmosphere cyakurikira inyanja zaba zerekeza ku mpera z'umubumbe imijyi iherereye hafi yo ku mpera birumvikana niyo yakorwaho mbere Mumbai na Singapore umwuka wo guhumeka wagenda ubura gahoro gahoro mu majyaruguru imijyi iri ku butumburuke yatangira kugira ibibazo abantu baho batangira guhumeka nk'abari kuri metero 4,500 mu kirere kandi ibibi byaba bikiri imbere aha umuvuduko w'isi waba wamaze kugabanukaho ibirometero 225 mu isaha umunsi waba usigaye ugira amasaha 28 amasaha abiri y'inyongera ku manywa n'amasaha abiri y'inyongera mu ijoro hari ibihugu byaba birimo gukomeza kuzuramo amazi aturutse mu nyanja zaba zifite amazi yazamutse ibihugu byegereye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo byaba bitarahura n'ikibazo cy'ibura ry'umwuka cyangwa se imyuzure gusa nabo bahita bibasirwa n'ikindi cyago gikomeye imitingito y'isi ubusanzwe isi igizwe n'ibice bitatu icyo bita noyau cyangwa se agatima k'imbere manto n'icyo bita croûte extérieure ibi byose uko ari bitatu bizengurukira icyarimwe ariko umuvuduko isi igenderaho uramutse ugabanutse buri gice kiyigize cyagabanya umuvuduko ku rugero rwacyo ngiyi impamvu y'imitingito isi yaba isa n'irimo gukaka cyangwa se hari ibisa n'ibyikubanaho imbere imitingito mu mazi y'inyanja yaba iri ku gipimo kitigeze kibonwa n'umuntu uwo ari we wese ku isi zimwe mu nkangu zacika munsi y'inyanja zajya zizamura ubushyuhe butarabaho amamiliyoni y'amafi yishwe n'ubwo bushyuhe n'imitingito yaba yuzuye inkengero z'inyanja n'ibiyaga iki gihe ibirunga bitabarika nabyo byatangira kuruka uko umuvuduko w'isi wagenda umanuka ni ko umuvuduko w'amazi wakomeza kuzamuka yerekeza ku mpera z'isi ibihugu n'imijyi bigenda bisa n'ibirengerwa inyanja ya Arctique yari isanzwe ifite ubujyakuzimu bwa metero 4,500 yaba yamaze kugera kuri metero 13,000 by'ubujyakuzimu amazi yose aturuka mu nyanja n'ibiyaga byo mu majyepfo yerekeza ku mpera z'isi yagenda asa n'akama ariko agakomeza urugendo ku nshuro ya mbere ubwongereza bwahita bufatana n'ibindi bihugu by'uburayi nk'ubufaransa n'ububirigi nta nyanja yaba ikirimo hagati Irlande nayo yahita ifatana n'ubwongereza byaba bisigaye bishoboka kugendesha amaguru ukava i Londres ukagera i Paris muri Amerika Floride yahita ifatana na Cuba
Mexique yaba yiyongereyeho ahantu hangana na kimwe cya gatatu cyayo kubera ko hari amazi yaba yamaze gukama. Ikirere nacyo cyatangira gutakaza umwuka wacyo wigira mu bice bifite ubutumburuke bwo hejuru. Aha niho haba hakira umwuka wo guhumeka. New York, Londres na Toronto iki gihe baba nta byago baragira, ariko imijyi nka Mexico ndetse n'indi mijyi yo mu majyepfo yabisa n'iyakatiwe urwo gupfa. Umwuka waho ntiwawukiri uwo guhumeka. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Denver ho muri Colorado, umuntu uhari yajya yumva umujyi usa n'uwazamutse mu kirere inshuro eshatu z'aho wari uri, kuko guhumeka umwuka waho byajya biba bimeze nko guhumekera hejuru y'umusozi wa Everest. Ku maradiyo baba barangira abantu duce tukirimo umwuka wo guhumeka. Uko iminsi yagenda ishira, amazi yarushaho kwiyongera mu majyaruguru mu gihe umwuka waba ingume mu majyepfo. Kuguma muri Denver byaba bisa no kwiyahura. Leta z'ibihugu zatangira guhungisha abantu bava mu bice by'amajyepfo. Ibirunga n'imitingito byaba byasenye imihanda itabarika. Kugenda mu mihanda ntibyaba bikiri ikintu wagiramo umuntu inama. Amazi byaba yaragiye mu bice bimwe. Australia na Indonesia byaba byaramaze kwifatanya byarakoze umugabane umwe. Hong Kong n'ibindi bice byegeranye byaba byarumagaye. Ubwikorezi bwo mu mazi bwaba butagishoboka mu mpande enye z'isi. Nyuma y'umwaka umwe, umuvuduko w'isi waba ugeze ku birometero 300 ku isaha. Aha isura y'isi yaba irushaho guhinduka. Amazi byaba kigenda. Kuva i Londres ujya i Paris n'amaguru byahita bihagarara, kuko amazi y'inyanja yagiye ava imihanda yose akajya kuzura ku mpera z'isi yahita arema inyanja nshya mu Bwongereza. Londres yahita izimira. Berlin nayo yaba yazimiye, ndetse na Moscou. Iyi mijyi y'amateka mu Burayi yakwisanga mu ndiba y'inyanja nshyashya. Byaba byarahitanye amagana y'amamiliyoni bahoze batuye aho hantu. Imijyi yo mu majyaruguru ya Canada yo yaba igihagaze. Toronto, Vancouver, Montreal. Aha, abahanga mu by'ikoranabuhanga n'ubumenyi bw'isi batangira guhimba ahantu abarokotse bakwihisha hatapfa kugera imyuzure ndetse n'umutingi tutapfa gusenya. Aha ni mu buvumo butandukanye bukomeye. Mu myaka ibiri n'igice, umuvuduko w'isi waba ugeze ku gipimo cy'ibirometero 320 mu isaha. Ibihugu bimwe byaba byaramaze kwibira munsi y'inyanja ngari, ahandi hari umwuka udahumekwa. Ku bantu barokotse haba hari ikindi kibazo gikomeye. Buri munsi umwe wajya umara iminsi ibiri, bivuze ko ijoro ryajya rimara amasaha 60 n'amanywa akamara amasaha 60. Abarokotse bajya babura ibitotsi kubera gutinda mu buriri. Ikiremwa muntu ntabwo cyarimwe mu buryo gisinzira amasaha arenga 60 ingunga imwe. Ababa muri ubu buzima bakumva bijya kumera nk'ibisanzwe, kuko n'ubundi hari ibihugu bigira amasaha menshi y'ijoro n'ayamanywa, ibyo bita décalage horaire, ariko byaba ari ibihoraho. Ibi nibyo byaba ari ibyago ku bantu baba mu mijyi igifite umwuka wo guhumeka. Abantu bazi iby'imibumbe ibi bintu babizi neza cyane. Mu bihe nk'ibi abantu bajya bumva umunaniro udasanzwe mu mutwe. Ukwiyongera kw'ingano y'amasaha agize umunsi byatuma inyamaswa nyinshi zitangira guhunga. Inyamaswa zimwe zapfira mu mayira zizize ubukonje mu ngendo. Nyuma y'imyaka ine, umunsi umwe wajya ugira amasaha 628. Iki gihe isi yaba igenda ibirometero 60 ku isaha imwe. Izuba ryajya ricana iminsi 13 ritarazima, igakurikirwa n'iminsi 13 y'umwijima. Igihe cy'ibihe bine dufite uyu munsi cyaba cyaribagiranye. Muri iki gihe cy'amajoro adashira, ubushyuhe bwamanuka bukagera kuri degre Celsius 55 munsi ya zeru. Imijyi yo mu majyaruguru ya Amerika yaba ibarizwa munsi y'inyanja ya Atlantique na Pacifique zaba zaramaze kuba inyanja imwe. Amamiliyoni y'abantu yaba yaramaze gupfa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Canada. Mu mujyi wa New York, umujyi uri ku butumburuke bukomeye mu mijyi yose yo mu biyaga bigari, imiturirwa yabo yaba igezwe mu cya kabiri. Bidasubirwaho haba hasigaye ahantu hakeho kuba. Afrika, Australia na Amerika y'Amajyepfo haba ari ahantu hadaturwa kubera ibura ry'umwuka uhumekwa. Hafi ya Equateur wajya uhumeka nk'umuntu uri mu kirere kuri metero 10,000 ahasumba ku gasongero k'umusozi wa Everest. Hari abantu baba bakiri mu mato manini bashakisha aho kuba.
imikorere y'amato nayo yaba ifite ibibazo bikomeye kuko za GPS zitaba zigikora. Kuzenguruka ku isi ku gipimo kiri hasi byatuma imiyaga myinshi yo mu burasirazuba yirunda mu gice cy'isi cy'amajyaruguru naho imiyaga yo mu burengerazuba ikirunda mu gice cy'isi cy'amajyepfo. Ibi babyita effet de Coriolis. Ibi byagira ingaruka zikomeye ku kugenzura imiyaga. Nta cyuma na kimwe waba wakoresha ngo ugenzure mu buryo bwizewe icyerekezo cy'umuyaga. Imiyaga mishya y'amanticyclone yakuburuye umubumbe. Ukumara iminsi 13 y'amajoro byateza ubukonje bukomeye, urubura rukikuba inshuro nyinshi cyane mu bihugu by'Uburayi. Ahangaha noneho umunsi umwe wabugira amasaha 768. Kuri iyi nshuro isi yabizenguruka hamana. Mbere yizengurukagaho ibirometero 1600 mu isaha. Izuba ryaba ryaka iminsi 16 butarira. Inyanja hafi ya zose zaba zarageze ku mpera y'isi. Inyanja nshya ebyiri nazo zaba zaravutse. Mu gice cy'amajyaruguru y'isi haba hari inyanja y'amajyaruguru ifite ubujyakuzimu bw'ibirometero 16. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose zaba zifite ahantu hangana n'ibirometero kari 800,000 byo guturaho. Ubuso bungana na munsi ya 1/10 cy'ubuso zifite uyu munsi. Inyanja nshya zaba zaramaze kuzana amafi abantu basigiye babona ibyo kurya. Kuko izi nyanja zaba zirahoze imigi, aya mafi nayo yaba afite ibyo kurya. Abagabo n'abagore baryaga ibyo muri supermarket batangira kujya baroba amafi yo kubatunga. Hamwe n'ubushyuhe bwa degre Celsius 55 munsi ya zeru, abantu baba bafite amahirwe yo kubaho iminota mike cyane. Mu gihe umuvuduko w'isi waba urushaho kugabanuka, urubura noneho rwahagarika kugwa. Aha effet de Coriolis yahita ihagarara. Imihengeri nayo yageraho igasa n'itanze agahenge. Imvura yaba nyinshi cyane ku nkengero z'inyanja. Abasigaye mu mijyi itararengewe nka Miami, ikibazo gikomeye baba bafite ni inzara. Ubuzima bwiza bwose bwatangwaga n'iterambere bwaba ari ikintu cya kera. Hategerejwe ku isi ihagarara burundu, ibindi bibazo bikomeye byaba biri imbere. Abantu mu mahema mu bukonje buzamara iminsi 13 kandi ari mu mwijima, nta cyizere cyo kuzaba hejo cyaba gihari. Nyuma y'imyaka 5, nyuma y'uko isi itangiye kugenda buhoro, umunsi umwe wajyumara umwaka umwe, aha isi yahita ihagarika kuzenguruka bidasubirwaho. Inyanja n'ikirere byahita bihagarika guhinduka. Mu bice byose byegereye ekwateri nta mwuka wo guhumeka waba uhari. Isi ntiyaba ikizenguruka, ariko yaba ikiri mu nzira yo kuzenguruka izuba. Kuva iki gihe byazaba mu ijoro mu gihe cy'amezi 6, bikaba ku manywa mu yandi mezi 6. Icyitwa ijoro n'amanywa nk'uko twabimenyereye cyaba cyavuyeho. Ubu icyaba kibarwa ni imyaka. Igice kirimo izuba ryaba ryohereza imirasire ityaye cyane ku isi. Mu bice biri munsi neza y'iyo mirasire, ubushyuhe bwagera kuri degre Celsius 55. Imiyaga iteye ubwoba yakubura henshi. Mu kindi gice kitari munsi y'imirasire y'izuba, ingaruka ntabwo zaba zice cyane, gusa imvura yabigwa ukwezi kose idahita. Mu mezi 6 y'ijoro hajya hagura urubura rwinshi cyane, kuko mu ijoro ubushyuhe bwajya buba kuri degre Celsius 55 munsi ya zeru. Degre Celsius 20 munsi y'ubushyuhe bujya buba igihe itumba ryakabije muri Arctique. Inyanja nshya ku mpera y'isi zajya zihinduka ibibuye mu gihe cy'amezi 6. Mu isi itanyeganyega, abaturage bakiriho baba basa n'abakatiwe gupfa. Iki gihe abarenga 3,600,000 baba baramaze gupfa. Ugusimburana kw'amanywa n'ijoro, ubukonje n'ubushyuhe byazakomeza uku kugera ku mpera z'ibihe. Nsoreje ikiganiro Sobanukirwa cy'uyu munsi. Ushobora kunyandikira igitekerezo cyangwa ingingo wumva twazaganiraho kuri page ya Facebook Isango Sobanukirwa. Ndi Ismael Mwanafunzi, nari kumwe na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza.